Kubasuhuza mwese abateze amatwi n'amaso Nyoni TV, ni ya nshuti yanyu basuhuza, Injeniyeri Juventus. Nagarutse mu kiganiro Isoko y'Ibyanditswe, aho tuganira kuri Bibiliya duhereye kuri paji ya mbere, umurongo wa mbere w'igice cya mbere, tukagenda tumanuka dusobanukirwa n'icyo Bibiliya ashaka kuvuga. Ese koko Bibiliya ni yanditswe yahumetswe n'Imana, cyangwa ni ibitekerezo n'ibisigo by'abasizi ba kera? Mbaye ikaze mu kiganiro. Umwihariko w'iki kiganiro ni uko twebwe tuzahera kuri paji ya mbere tugasoma tutavangavanga abasomyi, aho duhera kuri paji ya mbere tukagenda umurongo ku wundi tuwusesengura, nta kuvangavanga ngo mve mu Itangiriro njye mu Byahishuwe, ngaruke mu Balewi n'Abakorino. No nk'uko mubizi, mu biganiro byatambutse twari twasesenguye igice cya mbere, umurongo wa mbere n'uwa kabiri. Ubu rero tugiye guhera ku murongo wa gatatu dukomeze hasi aho tugeze ku murongo wa munani, twibaza ngo ibyanditswe muri iyi mirongo byahumetswe n'Imana cyangwa n'inyandiko z'abana n'abantu? Umurongo wa gatatu twihuse: Imana iravuga iti: "Habeho umucyo." Umucyo ubaho. Imana ibona umucyo ko ari mwiza. Imana itandukanya umucyo n'umwijima. Tukigera hano kuri 4, Imana ibona ko umucyo ari mwiza, bisobanuye ngo Imana nayo ubwayo yari yamaze irema isi, yari yaremye isi mbi, isi y'umwijima gusa, kuko iyo umucyo wabaye mwiza kubera ko umwijima ari mubi, niba atari imyumvire y'umuntu wanditse umurongo, umwijima kuko ni mubi, umwijima ni mubi. Imana yaremye nyine umwijima mubi. Imana yaremye bwa mbere, irema yaremye ikintu kibi, iza kugikosoza icyiza aho yavanzemo n'umucyo, inarekeraho ikibi n'icyiza ngo bigumane, umucyo n'umwijima bigume bibeho. Umurongo gatanu: Imana yita umucyo amanywa, umwijima iwita ijoro. Burabura buracya, uno munsi wa mbere. Imana iravuga iti: "Habeho isanzure hagati y'amazi, rigabanya amazi n'andi mazi." Imana irema iryo sanzure, igabanya amazi yo munsi y'isanzure n'ayo hejuru yaryo. Biba bityo. Umurongo wa munani: Imana yita iryo sanzure ijuru. Buragoroba buracya, uno munsi wa kabiri. Hano gusonza idahinga, kugira ngo ibe. Ese kubara iminsi rimwe, kabiri, gatatu, umunsi wa mbere, umunsi wa kabiri, umunsi wa gatatu, Imana irema koko uburyo bwo kubara bwe bwakavumbuwe? Wowe usoma ibi, icyo kibazo kibaza: ese ko tubona umunsi wa mbere, umunsi wa kabiri, umunsi wa gatatu, rimwe, kabiri, gatatu, iyo mibare tuziyavumbuye? Ese aho ibi byanditswe hano ntibishobora kuba byanditswemo nyuma y'uko iyo minsi cyangwa se iyo mibare ivumburwa? Urutonde rw'imibare mbere y'uko ruvumburwa, ibi byari kwandikwa? Tuzanabibona, ariko wenda tuzabigarukaho. Iminsi igize icyumweru, icyumweru cy'iminsi 7, kalendari y'icyumweru cy'iminsi 7, tuzi uwayivumbuye n'igihe yavumburiwe. Ugiye kuri Google ugashakashaka ahantu hose urabibona. Ese iyi minsi 7 igize icyumweru yavumbuwe ryari? Yavumbuwe nabi ryari? Ese ibi byanditswe ko tubona bijyana neza n'icyo cyumweru cyavumbuwe n'umushakashatsi mu gihe cya vuba kizwi, ahari aho ibi byanditswe hano ntabwo bishobora kuba byanditswe nyuma y'uko icyo cyumweru kivumburwa? Cyangwa se ko tubona imibare rimwe, kabiri, gatatu, ibi byanditswe hano byaba byaravumbuwe mbere y'uko havumburwa iyo mibare? Ese byaba byaravuye hehe? Ni ikibazo, ni ihurizo muhaye. Nawe ushobora kwibaza aho bakubwira ngo ibintu byanditswe mu Itangiriro kera, nyamara ibyo dusangamo bigaragaza ko ibyanditse hano bishobora kuba byaranditswe nyuma yo kuvumburwa kw'imibare, nyuma yo kuvumburwa kw'icyumweru cy'iminsi 7. Icya kabiri ndashaka tuvugeho: Imana irema isanzure iryita ijuru. Ijuru n'isanzure, shyiramo ikimenyetso cya rwanda. Isanzure nturizi? Ese ntabwo uribona? Ntabwo urikoraho? Ntabwo urinyuramo? Ntabwo urigendamo? Ugenda mu isanzure, ugenda mu ijuru. Uwageze mu isanzure wese yageze mu ijuru. Tuzajya mu ijuru, yego. Ijuru ni isanzure, tuzajya mu isanzure. Icyo bivuze, nta kugeza kuri uyu murongo nta rindi juru ndabona, nta rindi juru ndumva uretse isanzure, nta rindi sanzure ndumva uretse ijuru. Inyoni, ibisiga, indege zo mu kirere biguruka mu isanzure, yego, biguruka mu ijuru. Ibyogajuru. Icyo biranumvikana, ni ibyogajuru, ni ibyoga sanzure, ni ibyoga sanzure, ni ibyoga mu kirere, ni ibyoga ijuru. Ijuru, wowe wageze mu isanzure wese wageze mu ijuru. Njye mbabwira, nageze mu ijuru. Iki kiganiro mwabonye ko gifite titre ivuga ngo "Undi mugabo wageze mu ijuru akagaruka". Yewe, njyewe nageze mu ijuru ndagaruka, nageze mu isanzure ngaruka ku isi. Ahari wenda wowe utaragera mu ijuru, sinzi, nta nubwo ntekereza ko waba utaragera mu ijuru, kuko niba utarakura amaguru yawe hasi ngo witerere wongere usubire hasi, kuko ntabwo ndi kuvuga hagati y'isi n'ijuru, kuko n'ubundi ukiva ku isi uba uri mu ijuru. Ikirere ni kigari, ijuru ni rigari. Imana iba mu ijuru, Imana iba mu isanzure, ibana natwe. Yego, igihe cyose, igihe guhera ku kirenge cyanjye kuzamura, ibyo bice byose biba mu ijuru, bigenda mu ijuru, biva mu ijuru. Cyokora ibirenge bikandagiye hasi, ubworo bw'ikirenge bukandagiye hasi. Ntekereza ko iyo nambaye inkweto, burya wese mba ndi mu ijuru, nuko mbitekereza, kuko inkweto ziba zikandagiye hasi, ariko njyewe mba ndi mu ijuru. Wabyumva nko gutebya, ariko si ugutebya. Nashatse ko dusesengura umurongo wa munani. Wowe wumva ngo tuzajya mu ijuru, ukumva ijuru ni ikindi kintu utarabona, ikintu turumva ibizaba mu ijuru ntawamenya, birahebuje iki. Mu ijuru ibiriyo turabizi, ni ibisiga, ni inyoni, ni indege. Natwe rimwe na rimwe tujya tujyayo iyo dusimbutse tukava ku isi, cyokora tubigarukaho, ariko tuba twageze mu ijuru. Ndetse ntekereza ko ibice bimwe na bimwe byacu bihora mu ijuru, kuko bihora mu isanzure, bihora mu kirere, kereka ko icyo kora utambwira ko ataragera mu ijuru n'utarakandagira mu isanzure, utarakura amaguru ye hasi ngo yageze mu kirere, ubu ntarajya mu isanzure. Ariko uwabikoze wese wageze mu ijuru. Nanjye nagezeyo, nawe wagezeyo. Murakoze rero, ndabakunda cyane. Ni Engineer Juventus, ikiganiro Isoko y'Ibyanditswe nakagaruka. Gira ubwoba.